Ndagushuhuje wakoze subscribe kuri BOB TV. Iki ni cyagiye nkugezaho bimwe mu biganiro, amateka yagiye aranga Abanyarwanda, cyane cyane ab'ibyamamare. Uyu munsi ndakugezaho umunyamerwe, ni Ruhaya rw'isekurume rwa Murarika icyanwa. Iyo yarase igihembe udusekurume turayihunga, igira ibihembe bireba inyuma, ikagira ubwanwa irarika iteka, igira umugara wo ku mugongo ikawushinga iri ku rugamba, igira imihore myiza cyane, ikaba itungo ryo mu batindi. Iyo bayikuyeho uruhu rwayo abenshi muri bo baravugishwa. Yumvire nawe, umunyabugoyi ngo aravugishwa abonye igaramye. Yarazindutse ajya gusura se w'umugore we mu rugerero, agezeyo asanga barayibaga, inyama ngizo hirya hino baragabagabana biracika. Abana benshi niko barabya indimi, aramwenyura akorora buhoro, arasuhuza barikiriza, bamuha icyicaro araruhuka n'agatabi aratumagura, umukuzo nawo uraza, umunyamerwe wawe yica akanyota. Akebuka hirya aho bazigabana, amazi menshi amwuzura akanwa, akabona imbugita ziraca ibintu. Hashize umwanya uringaniye nyina w'umugore we ajya mu kirambi, avugira mu gutwi kwa Ruhabuka, ari we mugabo we akunda cyane, ati: "Murareba uko mugenza uriya mwana w'Umunyarwanda." Wa muhungu bimugwa mu gutwi, yirya icyara abyinisha intebe, arasukuma gukoma yombi, amasono aranga abura uko agenza, arahaguruka ajya ku irembo, arinanura agaruka mu rugo. Igihe cyo gutaha kiba kiraje, agaseke keza barakamanura, inyama munani ziragasaga, bamuha umwana wo kumutwaza izo mbonekarimwe z'iyo mfizi, imisozi itanu barayirenga, uwa gatandatu barasohora, abwira umwana asubira iwabo. Abwira ab'iwe icyo mu gasero, avuga amateshwa atagira uko angana, aravugishwa bishyira kera, ati: "Nageze iwanyu munsi y'uruho, nsanga isesemi barayibaga, ubwo isekurume iba iranteruye no ku kinyama cy'inzu ngo pi, ngo nyikubite amazi, amaso yuzura akanwa, bamwukuzo ndawicarira. None rero mugore wanjye, ntiyo mbugita nzicanirize, umpe n'isafuriya niyicarire, shyushya amazi yo kuzirisha, ushake n'ubugari bwo kuziteka, umpe n'ikinono kivamo isosi." Nyirakanaka ngo abite mu gutwi, araseka cyane ibi byimaze, afatwa n'impumu arakumbagara, abira ibyuya yara amaboko, hashize umwanya arahembuka, ariruhutsa aratangara, ati: "Erega Ruhaya yari inkozeho, ni isekurume ntisebanya, kereka utazi uburyohe bwayo, niwe wisebya ibi by'abasenzi." Nimba wumvishe iki kiganiro cyakunogeye, nakubwira ngo kanda subscribe, like, share ndetse na comment, utubwire ikindi kiganiro twazakugezaho ubutaha. Ciao ciao, murakoze.